Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Kiganiro ni zahabu ya twese mumaze kuyimenyera, ariko reka mbanze mbabwire ngo mwese muryoherwe. Bon appétit kuri mwese ndetse no kuri muzungu uri kuri kamera. Reka rero mbanze mbabwire ngo muri kano kanya noneho mumaze iminsi mutemberezwa u Rwanda rwose tugenda tureba ese koko ni gute ubuhinzi burimo kugenda buteza imbere ba nyirabwo. Mu kiganiro zahabu ya twese turi mu murenge wa Rweru, turi kuri rake ya Rweru cyangwa se ku kiyaga cya Rweru. Hakurya yacu hari Burundi, ariko noneho muri kano kanya reka turebe ku buhinzi bwacu. Turi kumwe na Felicien bimenye imana agiye kutubwira byinshi kuri buto rwa watermelon, ariko noneho mbabwire ngo kanongere iyi ni zahabu ya twese kwera. Watermelon igira akamaro kanini ku buzima bwacu. Ni urubuto ahanini rukunda kwera mu zuba, ariko ni urubuto rukiza nyirarwo. Buri umwe ashobora kugira ngo watermelon ni igihaza, ukibaza ngo ni gute narya igihaza kibisi? Nanjye sinabyumvaga, ariko naje kubyumva. Reka dutangire bimenye imana Felicien agenda atubwira byinshi ku rubuto rwa watermelon. Ndaje. Yes, reka dukomeze n'ikiganiro cyacu. Ikiganiro ni izahabu ya twese. Reka ariko noneho mbanze nyabura abahinzi, mujya muvuga muti mwabuze amafaranga yo gukoresha mu buhinzi, ariko noneho ubuhinzi kuri ubu ngubu na Leta y'u Rwanda yabashije. Nitwa Bimenyimana Felicien. Nibane n'uriya mugabo uri hariya. Nitwa Bimenyimana Felicien, nkaba ntuye muri uyu murenge wa Rweru muri aka karere k'Ubugesera. Rweru turahageze, ariko noneho hari n'ubukonje bukaze. Ubukonje burahari kuko ikirere cyaramutse gifite ibicu, gifite amahumbezi. Muri aya mahumbezi rero ya Rweru noneho nawe uravuga uti reka ngire gutya mpinga igihingwa cya watermelon. Abantu benshi iyo babireba, nanjye kera nari umuturage ntaramenya ibyo ari byo, nkabona n'ibihaza. Ubundi ibi bihaza bibaho gute? Ibi ni ibihaza umuntu abanza gukeka ko ari ibihaza bisanzwe, ariko ni ibihaza biribwa ari bibisi. Yego. Bikagira akamaro ku buzima. Yego. Bikagira akamaro ku buzima kandi bikabyara n'amafaranga. Bikabyara n'amafaranga. Umuntu ashobora kwibaza ngo iki gihaza umuntu agihinga ate? None ubanze utubwire watermelon ubundi ni iki, zigabanyijemo ibyiciro bingahe? Watermelon zirimo amoko menshi, ariko ndavuga kuri abiri kuko niyo nziho cyane. Ubwoko bwitwa sukari ndetse n'ubwitwa juriye. Nkunda guhinga juriye kuko iyi saruwe iraramba. Iyo imaze gusarurwa igeze ku isoko ishobora gutinda igihe itarabona umukiriya ntiyangirike. Irahunikwa bigakunda. Ahangaha harimo juriye? Hano harimo juriye, ni juriye nahinze. Noneho ni gute wagize igitekerezo cyo guhinga watermelon? Njya kugira igitekerezo cyo guhinga watermelon, n'ubundi nari nsanzwe mpinga izindi mbuto nk'inyanya hariya munsi y'umuhanda buriya nizo, ndetse ngahinga n'ibishyimbo n'ibigori, ariko nashatse igihingwa cyihuta vuba kwera kandi kikabyara amafaranga byihuse. Watermelon rero mu bihingwa by'imbuto niyo ya mbere yihuta ku buryo n'amafaranga yayo aza vuba. Niyo mpamvu nahisemo guhinga watermelon. Umuntu ashobora kwibaza ngo buryo ikintu cyihuta ni nako gisaza vuba. Watermelon ubundi imara igihe kingana iki mu murima? Mu murima ntabwo irenza amezi atatu. Amezi atatu ubu yisaruye, ariko kudatinda kwayo ntacyo biba bidutwaye kuko duhita twongera tugahinga. Icyo tuba dukurikiranye ni inyungu, turebayo twashoye, tukarebayo twungutse, tugakomeza akazi. Biba bitworoheye rero. Reka twongere tubwire abadukurikiye ko iki ni ikiganiro zahabu ya twese, ni ikiganiro cya BTN TV aho tubagezaho byinshi ku bijyanye n'abahinzi ndetse n'aborozi, ariko noneho tukareba ku buhinzi ese ni gute ubuhinzi bw'umuntu bushobora kuba bwamuviramo kuba zahabu ye by'umwihariko. Nk'uko mubireba ahangaha turi mu murima wa hektari imwe n'igice ihinzemo watermelon. Watermelon ni igihingwa buri wese ashobora kureba akakigiraho ku muntu utakimenyereye akakibazaho, ariko noneho tugiye kureba uburyo ki watermelon yabaye zahabu kuri uyu mugabo Felicien. Ni gute se nawe ubwe ayibyaza umusaruro?
Felicien, komeza utubwire ese nyuma noneho yo guhinga ino watermelon. Ubu noneho ndashaka kugira ngo twinjire mu buryo cy'uwagiye uhangana n'ubukene ndetse n'uburyo cy'uwumva urimo kugenda ukirigita ifaranga. Bo ngira ngo aho ntangiriye guhinga watermelon ni igihingwa cyamfashije kiyongera ku bindi bihingwa nsanzwe mpinga. Ngira ngo rero kubijyanye n'icyo bigenda bimarira igenda inyungura. Ngenda nunguka ngwize ibikorwa nongera ubutaka bwo guhinga kandi bimfasha no mu buzima mu kurihahira abanyeshuri n'ibindi. Uburyo butandukanye rero igenda imfasha. Rega ubu ba free cyangwa se isanzure ni umwanya wawe wo kugira ngo ubwire abanyarwanda ibyo ugenda ugeraho ndetse n'ibyo wagezeho. Kubera ko nimba tuvuga ko isuka yabaye zahabu ikirombe cyawe n'ubu buhinzi ufite, ubuhinzi bukakubera zahabu yawe. Ivuga imyato ni umwanya wawe. Ngira ngo nubwo iriya modoka ntayikuye muri watermelon nyirizina ariko igenda imfasha, ubu ni ukuvuga ngo igihingwa cya watermelon nacyo kigenda kimfasha. Ubu iriya modoka dinambo ni paritse hariya ni yawe? Yewe Jeff, iriya modoka uze kwibukanye igaragaze rwose kuko ndabona uyu mugabo arakazi, harakazi. Ngira ngo rero nari nzi ko ari yawe. Oya ni yanjye. Nimfasha mwaka akazi k'ubuhinzi. Ndabona ipakiye ibyatsi. Ipakiye ibyatsi. Nibyo usasiza. Kandi nibyo tusasiza iyo twiteguye guhinga. Ngira ngo rero nubundi ndi kubijyana ku yindi mirima nubundi maze gutera. Ariko byose urumva ko nubundi uravuga uti nubwo atari watermelon nabikuyeho. Ni ubuhinzi. Ni ubuhinzi. Aha, noneho nubwo turimo kuganira kuri ubu ngubu kuri watermelon. Ndagira ngo ubwo buhinzi bwagufashije gucukura ikirombe cyawe. Ubu ngubu ukaba ugeze ku modoka nziza nk'iriya, ndakeka ubwo n'inzu ni irahari nziza. Noneho ubanze utubwire gatoya kuri ubwo buhinzi, noneho tuze kugaruka tuzamukira kuri iki gihingwa cya watermelon. N'inzu irahari kandi n'ubutaka bwo guhinga maze kububona kandi ndateganya no kubwongera. Ubwo rero numva bwaba ubuhinzi bw'imbuto zisanzwe zindi uzivuge. Ubwo ndavuga inyanya, ubwo ndavuga ubuhinzi bw'urutoki, ndavuga ubuhinzi bwa watermelon, ndavuga ubuhinzi bwa pavuro. Ibyo ni ubuhinzi bwagiye bumfasha cyane ku buryo watermelon nayo ahwiziye iri kugenda inyongerera imbaraga ku buryo mu minsi mike mbona izaba ingejeje imbere. Minsi mike uraba ufite vewita ahubwo. Bo nabyo birashoboka. Nabyo birashoboka. Igihe gishobora kugera nayo ikaboneka. Hanyuma ubwo buhinzi bwose noneho wowe ubwawe ndashaka kumva ijambo rikuvamo, ni gute wumva ubuhinzi bwawe bwakubera zahabu? Zahabu ubundi uzi icyo ari cyo? Bo zahabu ni ibuye ry'agaciro. Kandi ubuhinzi buriya impamvu yitwa zahabu bakayita agaciro ni uko ibyara amafaranga. Ikintu cyose cyabyara amafaranga rero nta mpamvu kitakwitwa zahabu. Mbona rero ubuhinzi kubera ko iyo bukozwe neza bushobora kubera umuntu zahabu, kuko bushobora kumufasha nk'ubu buzima ntagire icyo yifuza cyane. Niyo mpamvu ubuhinzi bwa mbere zahabu. Hanyuma noneho reka twongere tugaruke, uracyagira uti ubuhinzi bushobora kukubera zahabu kubera ko ntawe nsaba. Ibyo nagezeho byose nabikuye mu buhinzi. Rero kubera ko zahabu ari ikintu cy'agaciro, ubuhinzi bwanjye ni zahabu. Nibyo rwose, ubuhinzi bwanjye ni zahabu kuko iyo bumfasha mu buzima nkagenda icyo nshaka kugura nkakibona. Kandi nicyo ntarageraho nkaba mfite icyizere ko nzakigeraho. Ntabwo rwose nashidikanya ku buhinzi bwa mbere zahabu. Ariko iriya modoka yawe ukesha ubuhinzi irikura ifite nk'agaciro kangahe? Iriya nayiguze miliyoni 14. Miliyoni 14. Ni abantu bake mu Rwanda bazi izo miliyoni uko zingana. Yewe ndahamya ko nanjye sindazifata. Benshi barazifashe barazirengeje, ariko hari na benshi batarazibona nabyo. Kandi nanjye nishyizemo. Okay, turacyakomeje n'ikiganiro cyacu. Ni byiza ko abanyarwanda mwese burya ujya gukira indwara arayirata, rero n'ujya gukira ubukene arahinga. Icyo nicyo kintu cya mbere nakubwira. Ntabwo ari umugani mpimbye nonaha, ariko nanjye nimba ujya gukira indwara yirata, nanjye reka nkubwire ngo niba ushaka gukira ubukene gana ubuhinzi. Kandi nkwibutsa ko nanone nakubwiye ko nimba ushaka guhinga by'umwuga, ugashaka guhinga bya kijyambere, gana BRD.
Nugana BRD cyangwa se nugana Banki y'u Rwanda y'Amajyambere izaguha amafaranga gufasha mu buhinzi bwawe, maze nawe ubwawe wumve koko ko ugomba kumva ko ugomba gucukura ikirombe cyawe, ugakoresha isuka yawe, ugakoresha ubwenge bwawe, bakaguha amafaranga nawe ukikenura. Nta mpamvu yo kugira ngo ugume aho ngaho wumva ko uri umukene. Nanjye ubikubwira mu minsi mike ubuhinzi ndaba nabutangiye. Dukomeje n'ikiganiro cyacu turacyari kumwe na Felicien. Felicien, mbere na mbere ndagira ngo ubanze umbwire, watekerezaga ko uyu murima ushobora kuvamo urubuto rumeze gutya? Ba ntabwo nabitekerezaga, ariko ngendeye ko atari wo wa mbere mpinze nawe uhinze mfite ikizere, kuko ntabwo ari wo wa mbere nari mpinze, siho nahereye. Ubwo rero nahinze mpakurikirana, ariko mfite ikizere ko imbuto nk'izi zizaboneka. Aburu rubuto nawe ubwawe uraruryo kumva rwose urashisha umeze neza. Umva rumeze neza nta kibazo. Yego, niyo mpamvu nawe utemba itoto. Oya nta kibazo. Hanyuma ubwo ndimo ndagenda ndeba uburyo isuka ariyo yagiye kuzamura nk'uko abantu benshi bakunda kugenda banabivuga, hari umugore twigeze kuganira bavuga ati yaba yatunze ba data, yatunze ba nyogokuru na ba sogokuru. Izo za poivro wavugaga, izo ubwo buhinzi bw'inyanya wavugaga, umaze igihe kingana iki mu buhinzi? Bo ubuhinzi kuva 2008 nibwo natangiye guhinga ubu buhinzi bw'umwuga. Navuga ngo butandukanye nuko nahingaga mbere. Mbere nahingaga nta mibare nkoreraho, nta nyongera musaruro nkoresha, ntabasha kuhira, ntegereza imvura gusa. Ibyo rero byarampombyaga. Ariko guhera 2008 natangiye guhinga mu buryo bw'umwuga, mvomerera, mbikurikirana, nkamenya icyo nasoye, nkamenya n'icyo nungutse, kandi nkabikurikirana neza. Hanyuma areka turebe kuri ubu ngubu uravuga uti natangiye guhinga by'umwuga, natangiye guhinga bya kijyambere, uturiye ikiyaga by'umwihariko. Ese ku bijyanye n'amazi, ku bijyanye no kuhira, uhira mu buryo bwa gakondo cyangwa hari ubundi buryo ukoresha? Nuhira nkoresheje moteri izamura amazi akazamuka mu mipira, nibwo buryo nuhiramo. Hanyuma noneho reka turebe, buri iyo tujya kureba uburyo ki umuntu yunguka, tureba n'abakozi akoresha. Muri kano kanya nshobora kwibaza ngo ese Felicien mu buhinzi bwe niwe wenyine ubwikorera, cyangwa hari abandi bantu yakuye mu bukene, hari abandi bantu agenda nawe aha kuri rya faranga kura muri bwa buhinzi bwe? Bo mfite abakozi bamfasha benshi. Ntekereza ko buri munsi bafite abakozi batari hasi ya 15 buri munsi. N'ubu hano hirya barahari, hari n'ahandi hari abandi bahoraho, abo mba ndi gukorana nabo kandi buri munsi. Hanyuma noneho reka turebe, uti mfite abakozi bagera muri 15 nkorana nabo buri munsi. Umuntu yakwibaza ngo ese nta mbogamizi waba uhura nazo muri buno buhinzi bwawe? Imbogamizi ubona ubundi ukunda kubona muri ubu buhinzi ni izi? Bo imbogamizi ntabwo ari nyinshi, kuko leta idufasha mu mafumbire kuri nkunganire. Ubwo rero idufasha ku mafumbire kuri nkunganire, ndetse ikadufasha no ku mamoteri kuri nkunganire, bikadufasha. Ntabwo rero dukunda kugira imbogamizi mu buhinzi, cyane ko kubera kubukora igihe tugenda turushaho kumenya uko tubukora. Rimwe na rimwe amasoko iyo byeze bikaba byinshi niho washaka kuza akabazo, ariko si akabazo kaduhombya cyane ku buryo twabivamo. Hanyuma ku kintu cyitwa guhunika, ni gute wumva umusaruro wawe mu gihe waba wakubanye mwinshi, yewe n'ayo masoko uvuga uti iyo byabaye byinshi, wumva hari ikintu ujya utekereza ku kijyanye no kuba umusaruro wawe wawuhunika? Bo ntabwo turamenya uburyo bwo guhunika imbuto nk'izi. Ahari ku bijyanye n'uko tugenda leta itureberera izagenda itwigira uburyo zahunikwa, ariko bene izi mbuto
duhinga iyo zeze tuzijyana ku isoko iyo zeze ari nyinshi cyane igiciro kiba gitoya niho inyungu twayitegereje igabanuka ku bijyanye no guhunika rero ahari leta itureberi zagenda itwigira uko zagenda zihunikwa ntabwo turamenya ukuntu twazihunika noneho ubu tugiye mu ishuri ugiye kutwigisha uburyo ki umunyarwanda wese ukurikiye BTN TV ashobora noneho kuba nawe yatera uru rubuto rwa watermelon kugira ngo byibuze niba yumva ko nawe urimo gusogongera kuri iyo zahabu abashe gusobanukirwa uburyo cyo ashobora gutera uru rubuto ubu noneho tugiye kwiga ugiye kutwigisha ikintu runo rubuto ushobora kurutera n'uburyo cyo ushobora kurukorera noneho ni nyuma yaho ndaza kukwibariza kugeza ahangaha bifite byibuze biguhagaze nkangahe noneho ndaza guhita nkubaza umusaruro witeguye gukuramo hano byibuze urateganya kuzakuramo nk'amafaranga angahe tujya mu ishuri ryacu noneho ngira ngo ahangaha amaze gushyiramo tubanze ku ishuri utwigisha uko bahinga ko bahinga watermelon ngira ngo izi mbuto zayo nyirizina ntabwo arizo dutera ahubwo dutera imbuto tuba twaguze bivuze ngo ntabwo ushobora izi ngizi kuzigemeka ngo zera ntabwo zera bivuze ngo ni umurama mugura ni umurama tugura iyo tumaze kugura hari uburyo bubiri tuteramo hari uburyo bwo gushyira urubuto mu butaka tukaruvomerera rukamera hari n'uburyo bwo gushyira urubuto mu gihoho rwazamara kumera tukacukura tukarutera ubwo buryo bwose turabukoresha yego nuko turutera hanyuma umwobo ujyamo runo rubuto cyangwa se umwobo ujyamo urugemwe ubunganiki bano umwobo mutoshye ifumbire ikoreshwamo ni ibiri ku cye kigero bano numwobo mutoya kandi ifumbire na gafumbire gakeya umuntu iyamaze gucukura umwobo abanzamo agafumbire gake rwose gakeya nko ku mudufuniko tubiri udufuniko twagacupa kama twagacupa gatoya ka fanta ukanyanyagiza ako niko gafumbire ushobora gukoresha mu mwobo ni mva ruganda cyangwa ni mva ruganda ukanyanyagiza mu mwobo iyo bayita iyo fumbire ibayitwa ngo iki ibayitwa DAP ni DAP ni fumbire ya DAP hanyuma ubwo ukavomerera warangiza kuvomerera ugatera urubuto icyo gihe ariko ubugiye gutera urubuto ruri mu gihoho ubwo iyo igiye kuzamuka izamukana inwa ya fumbire ubundi buryo bwa kabiri ni uburyo ubanza mifumbire nanone ukagerekaho agataka ukavomerera ukamanura urubuto utarushyize mu gihoho ugashyiraho agataka gakeya hejuru gakeya kuko watermelon iterwa mu gataka ko hejuru ibwo mbega ibiri hejuru ntabwo ijyamo hasi iyo igiyemo hasi ikamanura umuzi hasi ubutaka burayinika mwako gataka ko hejuru wirinda ko hakumana ahubwo iyimeze uhita utangira kuyikurikirana yego hanyuma noneho uravuze uti kugataka ko hejuru niho igendera ati yinizwe ntabwo igira ubuzima bwiza noneho umuntu yakwibaza ngo ese ibi bintu ubu buhinzi bwiza imbuto wabushyiramo umukozi ukizera ko azakukurikiranira wa murima cyangwa bisaba ko nyirubwite nawe ubwe ari ubyiberamo kubera gukorana n'abakozi benshi tuba twaragiye tubigisha uko babikora ni ukuvuga ngo mfata abakozi nkagira uwo njye yigisha cyane akabimenya neza yarangiza akayobora abandi nkajya nza ndeba ko bimeze neza ariko biba bimeze neza ntabwo njya kure ariko kubera imirimo ibitandukanye mbanzi ko n'uwo nabihaye nawe yabimenye neza kandi nta kibazo kibaho turakomeje n'ikiganiro cyacu ikiganiro ni zahabu ya twese uyu munsi turi mu murenge wa Rweru turi ku kiyaga neza cya Rweru turimo kuganira na Muzehe Felicien ni umuhinzi yiteje imbere byose bikomora ku buhinzi afite imodoka nziza cyane imufasha mu buhinzi bwe kandi byose bikesha ubuhinzi ese wowe koko urumva ubuhinzi atari zahabu yawe ubu muri kano kanya
tugiye kuganira noneho na Felicien adusobanurira ese niki amaje gushora muri ubu buhinzi bwe bwa watermelon kugira ngo noneho turebe ese wowe udukurikiye muri kano kanya na ushobora kuba wabasha kujya muri buno buhinzi koko ukabukora neza. Muzehe ndagira ngo noneho utubwire kugeza ahangaha bigeze umaze nko kugira igishoro cy'amafaranga ngahe mbo kugeza aha uyu murima umaze kunwara miliyoni imwe n'igice aha bigeze aha bigeze miliyoni imwe n'igice kandi nawe watangiye kumva ku ifaranga ugiye gutangira kurisarura aho bigeze aha ubu ngubu zeze ubu ngiye gusarura nta kibazo noneho reka noneho tugaruke twibaza buryo iyo washoye ubufite n'icyo uteganya gukuramo uravuga uti zeze noneho urumva mu niziramu kazeze kandi zikwereye neza wowe urateganya byibuze nko kuzakuramo nk'amafaranga ngahe bo angaha ndateganya ko nzakuramo miliyoni 3 muri uyu murima wa hektari imwe n'igice miliyoni 3 niyo macya shoboka niyo macya shoboka urumva rero urwunguko rwa miliyoni imwe n'igice mu mezi atatu ntabwo ari amafaranga make ntabwo ari makeye noneho niki wabwira noneho aba bahinzi bo hanze ahangaha bagihinga mu buryo bwa gakondo badashaka kugira ngo bayoboke ibigo biteze imbere abahinzi nabo ubwabo babashe kwiteza imbere bivuye mu buhinzi umuhinzi uramubwira iki muri kano kanya bo icyo mbwira umuhinzi hari igihe umuntu yanga ubuhinzi atari bubi bitewe nuko yabuteguye nabi akabukora nabi bikazatuma bwanga yewe bigatuma ndetse umuntu iyo arafite akazi akakavaho aravuga ngo banshibije kwisuka bigaragara ngo baramukenesheje bivuze ngo bafataga ubuhinzi nkaho ari ubukene yewe n'ubuzi icyo akora wese akavuga ngo yasubiye kwisuka ngo yagiye guhinga ariko ubuhinzi ni akazi nk'akandi numva rero abahinzi bakwiriye gutegura imirima neza bagahinga bakoresheje ifumbire bakabasha kuhira igihe badategereje ikirere kuko imvura yacu ikunda kuba nkeya iyo byagenze gutyo umuhinzi yiteza imbere kandi akunguka hanyuma noneho hari uburyo cy'umuntu agira akaba yabasha kuvuga ngo mu kintu ndimo ndakora ndateganya kuva ahangaha nkagera aha nibutse abantu ko tukiri mu kiganiro zahabu ya twese noneho nk'izahabu yawe y'ubuhinzi ufite kuri ubu ngubu wumva uteganya kuva hehe ukagera hehe hari ukuba waruhiza gukoresheje arozwari si twa tukoresho dukoreshwa mu kuhira noneho ugera kuri moteri ese noneho ubuhinzi bwawe urateganya kuba wabuvana no ku isuku ukagera ku mashini icyo nacyo ni ikintu tuba tugomba kumenya kugira ngo twumve koko ko mu buhinzi bwawe hari intambwe runaka uzagenda utera murakoze cyane numva aho ngeze ndahashima ariko ntabwo nshaka kuguma ahangaha cyane ko iyo ngeze ku bandi bahinga bakoresheje imashini mbona hari icyo bandusha bobo bahinga vuba kandi bikihuta njyewe rero nkakoresha abakozi n'amasuka nkabona ko nubwo bigenda neza ariko nanjye numva byarushaho bigatera imbere nifuza rero ko ubuhinzi bwazageraho nanjye nabasha kujya nkoresha imashini ikampingira vuba vuba kandi ubuhinzi bukihuta nifuza ko nazagira imirima ntagenda nkodesha cyane nkagera ku mirima ubuhinzi bungezaho ngenda ngura nabyo byagenda bimfasha nkaba mbona rero ubuhinzi nibugenda butera imbere hari byinshi buzagenda bunyunganiraho kandi binyorohereza mwaka kazi kanjye k'ubuhinzi yego hanyuma hari reka tugaruke ku kintu bita ingendo shuri hari urugendo shuri waba warakoze kuri iki gihingwa cya watermelon cyangwa se hari n'ababaza kwigira iwawe hano kugira ngo ubashe kubasangiza ku bumenyi mbo njya guhinga watermelon nabanje kurebera kuri bagenzi banjye babanje kuzihinga mu gihe gihe ndahingaga izindi mbuto ndebye bagenzi banjye ndabasura mbona watermelon uko bazihinga bambwira uko bunguka
mbona ntabwo ari ibintu bikomeye cyane ku buryo ntabyinjiramo. Maze kuzihinga hari abantu bagenda baza kumfasha cyane nk'abagoronome baraza bakanyunganira uko mbasha gutera imiti, uko mbasha gukoresha ifumbire ndetse no kuhira, nkagenda nungukira ubwo bumenyi kuri abo bantu bagenda bamfasha muri ubwo buhinzi. Na nubwo buryo ngenda nungukamo kandi no kubirambamo ngenda mbimenya neza. Umuntu noneho burya nta buri kintu asaba, nkuko twavuze ko hari intera ushaka kugeraho, kugeza ubu ngubu noneho wumva ari iki wasaba, yaba wenda Minisiteri y'Ubuhinzi mini cyangwa se Minagri, ese ubuyobozi muri rusange, kugira ngo wumve ko ubuhinzi bwatezwe imbere mu Rwanda? Mba icyo nasaba nuko batwigira uburyo bwo guhinika imbuto zikaba zati igihe zeze zabaye nyinshi, hakabone ku buryo bwo kuzibikaho gake kugira ngo ibiciro biboneke, habigihe ucuruze neza ntahombye. Ubwo nibwo buryo bumwe mbona leta yagenda idufasha, kuko iyo zeze zikerera rimwe hari igihe tutabona inyungu uko twayiteganyaga. Kandi ibigori byabonewe uburyo bihunikwa, rero n'imbuto nazo bashaka uburyo zahunikwa. N'imbuto habonetse uburyo zabikwa zikamara iminsi ho gakeya, igiciro kikaboneka cyiza, byadufasha. Ubundi mu bundi buryo bundi ngira ngo leta iba yakoze, kuko amafumbire yo tuyabonera igihe, nta kibazo tugira ku bijyanye n'amafumbire. Ibindi leta mbona idufasha, ariko batuboneye n'uburyo bwo guhunika nabyo byadufasha. Noneho reka turebe, ese utekereza iki ku kintu cyitwa gusagurira amasoko amahanga? Uyatekerezaho iki kuri uru rubuto rwa watermelon, dore ko ari imbuto nazo zishobora koherezwa mu mahanga cyane? Bo hamwe no kugenda tuzamuka mu bijyanye n'ubuhinzi, birashoboka kuba tuzagera igihe twohereza no mu mahanga, ariko iki gihe tugarukira mu mujyi wa Kigali, tuzishora i Kigali zikaba ariho zigera, zikaba ariho zigarukira. Ariko ntekereza ko habonetse uburyo leta yadufasha ku buryo no hanze twahinga mu gihe zabaye nyinshi bakatubonera isoko hanze y'u Rwanda, nabyo byadufasha, bityo ntazajya habaho igihe twahuye n'ibihombo biturutse mu bwinshi bwazo n'isoko rikeye. Ba uburyohe bw'ubuhinzi mbukura aho narindi naho ngeze, ubwo sugira ngo niba naranyongaga natangiye guhinga nyonga n'igare, nta mukozi nkoresha nikorera, natangiye ngira ngo ntangira guhinga imbuto bwa mbere, navomerezaga rozwari ngira ngo umurima nahereyeho ni metero 10x15 nizo natangiriyeho. Igishoro natangije icyo gihe ndavuga muri 2008, natangije igishoro cy'30,000, ni nayo nari mfite, ariko nta yandi nari nsize mu rugo. Kuvomerera kwari gukoresha amaboko na rozwari. Ngira ngo se ugira ngo umuntu wavuye kuri iryo gara akaba ageze ku modoka, ntabwo ari ikintu cy'agaciro. Kandi ni ikintu cy'agaciro, kandi ni ikintu nshima, mvuga nti ubuhinzi bwanteje imbere. Ubwo rero nta kwishima birenze ibyo ngibyo. Urumva se bitumvikana, ubuhinzi ni ingenzi kandi inyungu iraboneka. Numva rero abahinzi bashaka kwinjira mu buhinzi babikora gutyo ku bijyanye n'imbuto iyo ariyo yose baba bagiye guhinga, kandi barangiza bagasura bamwe mu babibanje bakabavunguriraho gake ku bumenyi, cyangwa se bagoronome leta barabatwegereje nabo bakabasaba inama babafasha, kandi ubuhinzi bwagenda neza. Mu buzima ibiguteza imbere muragendana,
abantu benshi bajya basuzugura ubuhinzi, ariko ubuhinzi ni ikintu kimwe gisigaye gishobora kuba cyaguteza imbere mu buzima bwawe bwa buri munsi. Uyu mugabo Felicien afite ubuhinzi bwa watermelon, ahinga inyanya, yewe n'imboga zitandukanye. Ariko kuri uyu munsi turi mu murima wa watermelon. Arateganya ko azakuramo byibuze miliyoni 3. Igishoro yashoyemo ni miliyoni 1 n'igice. Ariko ushobora kwibaza ngo ese koko izo miliyoni 3 nizo zonyine zizavamo? Shiraho ko yahinze, ushireho ko n'umuryango we nawo ubwa wabashije kubona intungamubiri mu gihe barimo gukoresha zino mbuto. Ndakurarikira kujya ukomeza gukurikira amakuru ya BTN, aho muzaye mukurikira umuhinzi w'icyitegererezo, yewe naho uri ugerageza uduhamagare tugusure, kuko turi hano kugira ngo tubane nawe. Ikiganiro zahabu ya twese mu gitegurirwa na BTN mukagigezweho nanjye Imana Irangunda Jean Paul.